Yes, ku munsi wejo tariki 20 Werurwe 2024 nibwo nakugejejeho inkuru isobanura akantu ku kandi ku bucuruzi bwa STT n'ubundi bwavugishije benshi n'ubundi bagiye babagarukaho aho benshi bahamyaga neza yuko ngo bugiye kubahindurira ubuzima ubucuruzi bwa Super Free to Trade cyangwa se STT mu magambo ahenye benshi mu babugiyemo bagiye bagurisha utwabo nyuma yuko batangije amafaranga 1,700 bihwanye n'amadolari 75 aho batangije ayo mafaranga bagasanga ubucuruzi koko burizewe ayo mafaranga bakabona ko kuya bitatu babwirwaga yuko bazajya bahabwa igihe bazaba batangije 1,700 muri iyi kompanyi yatangiye gukora mu ntangiriro za 2024 ejo bundi mu kwezi kwa Mutarama rero hari abayese bihutera kugurisha udusambu twabo abandi bafata amaguzanyo muri banki abandi bagurisha ibikorwa bitandukanye n'ubundi byabahaga nabyo amafaranga bahitamo kuyoboka STT bagurisha twabo twose magingo ya benshi basigaye bakorera mu mago yabo aho kujya ku murimo ngo bakore utuzi tw'amaboko magingo ya rero STT benshi bakomeje kuyoboka ariko hari amakuru amwe namwe avuga yuko STT nayo iri muri ya mashoramari yagiye aza mu gihugu cy'u Rwanda nka supermarketing yaje muri 2019 icucuru dufaranga tw'abanyarwanda abari barayishoyemo babwirwa yuko bazajya bungukirwa amafaranga ku mafaranga bazaba bayishoyemo supermarketing yacucuye benshi bamwe ibasubiza kwisuka magingo ya ubuzima niburongera gusubira ku murongo bitewe n'iryo shoramari rero hari impungenge z'uko STT nayo ishobora kuba imeze na supermarketing bashoragamo amafaranga ubundi bakungukirwa bitewe nayo bashoyemo STT rero magingo ya nyuma yuko ku munsi wejo ngubwiye yuko rwose ko STT Beneri yamaze gushyira ibyayo hanze ivuga yuko atari kampani yizewe kandi ko abanyarwanda bakwiye kugendera kure iyi STT muri make aba bamaze kujya mu cyiciro cy'abakora ubutubuzi bifashishije ikoranabuhanga babwira abanyarwanda yuko bazajya babungukira bitewe n'amafaranga bashoyemo uyu munsi rero ibi byaje kuba byatuma Guverineri wa Beneri ariwe John Rwangombwa agira icyo avuga kuri STT avuga amakuru mashya kuri STT nawe ukwiye kuba wamenya niba warashoye amafaranga muri STT cyangwa se witegura gushora amafaranga yawe muri iyi kompani ya STT n'ubundi aba yijyamo aho babwirwa yuko bazajya bahabwa amafaranga y'inyungu ku mafaranga bazaba bashoye muri iyi banki muri iyi kompanyi ya STT ndakubwira byinshi kubyo uyu John Rwangombwa akaba ari umwe mu bayobozi bakuru muri Beneri cyangwa se Banki Nkuru y'u Rwanda yageze amakuru mashya avuga kuri STT benshi mu batari bazi n'ubundi amanyanga STT ikomeje gukora nazare no kukubwira n'indi nkuru ivuga uburyo kiyo wabajije Beneri niba STT yemeye mu Rwanda aho akomeje gutegwa iminsi abwirwa uburyo ki azagirirwa nabi bitewe no kuba n'ubundi yarashyize hanze iri koranabuhanga rya STT benshi mu Banyarwanda bakomeje gushimangira neza yuko rigiye kubahindurira ubuzima bimeze gute byifashe gute byose reka tubihere mu zirimo zengo tubikugezeho na kimwe dusize inyuma umenye ingingo ku yindi uburyo ki n'ubundi wa mukobwa witwa Ishema Aline nawe abajije ikibazo cy'uburyo ki niba STT yemeye mu gihugu cy'u Rwanda ubundi Beneri yihutira kumusubiza ndetse na RDB ikihutira kumusubiza imumenyesha yuko STT itemewe mu Rwanda bitewe no kuba itarigeze ishaka ibyangombwa n'ubundi kampani runaka iba ikwiye gushaka kandi bikwiye kuba ifite mu gihe igiye gutangiza ishoramari mu gihugu cy'u Rwanda ikaze ndagoroka mu kanya ngusobanurire ingingo kwindi ku makuru mashya yibza STT ikaze nibyo koko waba warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe akavura ibitegano ndetse n'ibigaburano inyatsi ndetse na karande akemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsina utishimiye haba ku bagore cyangwa abagabo ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaka akarusho aho waburi hose ku isi tukugezaho imiti yacu kandi tukaguha serivisi nziza wishimiye indi bisobanuro hamagara muganga
muganga gakondo kuri nimero ikurikira 0 7 8 3 9 2 2 erega amagara araseseka ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare hato butazajya mu kangarate. Nubundi nkuko nanangiye mbikubwira uyu munsi guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa yongeye kuburira abanyarwanda bayobotse uburyo bwa SDT Super Free to Trade kuko nubundi SDT aba yikora batanditse nk'ubucuruzi imari cyangwa se SDT muri make itanditse nk'ubucuruzi bw'imari. Hamaze iminsi mu Rwanda humvikana uburyo bugiye butandukanye abantu bakoreramo amafaranga kuri murandasi. Ubwo buryo bugaragaza ibyangombwa bitangwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB kugira ngo nubundi byizerwe n'ababigana muri make niba koko byizewe. Abashinze iyi kampani nibo bakwiye kugana RDB cyangwa se BNR bakiyandikisha bakagaragaza ibyangombwa ndetse n'inyungu abanyarwanda babona aho ituruka kugira ngo iryo shoramari ryizerwe. Muri ubwo buryo rero hari ubumaze kwamamara cyane nka STT aho uwabugiyemo asabwa gutanga amafaranga nk'umugabane uzajya umwungukira buri munsi ingano y'amafaranga yagenwe bitewe n'umugabane w'amafaranga yaguze. Kuri uyu wa kane rero tariki 21 Werurwe 2024 ubwo BNR yagarukaga ku myanzuro ya komite ishinzwe politiki y'ifaranga guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa yagarutse kuri ubwo buryo bwa STT n'ubundi benshi mu banyarwanda bakomeje kwinjiramo aho bamwe bari kugurisha udusambu twabo inka zabo n'ibindi bitandukanye bakinjira muri STT. Guverineri wa BNR havuga ko rero hari uburiganya bwinshi buba buri inyuma y'ubu bucuruzi burimo na STT aho agira inama abanyarwanda kwirinda ndetse n'ibindi bigo byose bikora nkayo aho STT rwose magingo yamaze gushyirwa mu cyiciro cy'abatubuzi ruharwa bifuza gucucura udufaranga tw'abanyarwanda nyuma y'igihe bazaba bamaze kubashyiramo icyizere gikomeye cyane. Nubundi bamwe bakavuga ati ese ko nashoyemo ibihumbi 170 nkabamazemo amezi abiri kandi nishurwa ese ubu ngubu sinashoramo miliyoni. Ugasanga rero bigenze gutyo bikozwe n'abantu barenga ibihumbi. Aya mafaranga rero yose umuzungu runaka cyangwa se uwashinze iyi STT akaba ayungutsemo gutyo agacucura utwo abanyarwanda nk'uko byagenze muri ya myaka nakubwiye haruguru ubwo ryashoramari ryari ryaraje ryitwa supermarketing n'ubundi ryacucuraga abanyarwanda utwabo. Rwangombwa rero yagarutse kuri kubyo kuba STT yanditswe mu rwego rw'igihugu rw'iterambere RDB gusa ahamya ko kuba yanditse bitavuze ko ifite uburenganzira bwo gutanga serivisi itanga kuko muri RDB kwandikisha serivisi birasanzwe ushobora kwandikisha kampani yawe ukavuga ngo ikora ibi nibi ariko nyamara kandi ibyo wagiye kwandikisha ko ari byo ukora ugasanga nago ari byo ukora kuko ibyo STT ikora yagakwiye kuba yaraganye BNR igahabwa icyangombwa yewe na RDB nayo ni ngombwa gusa ariko yabanje kwa Banki Nkuru y'u Rwanda. Ati buri gihe iyo tuvuze kuri ibi abantu baravuga ngo ariko banditse muri RDB ariko reka mbwira abaturage ko buri muntu wese ushaka gutanga serivisi ifite aho uhuriye n'imari ahabwa uruhushya na BNR cyangwa n'ikigo kigenzura isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda aricyo CMI. Akomeza agira ati kubona uruhushya rwa RDB baragenda gusa bakiyandikisha nk'ikigo cy'ubucuruzi ariko iyo ufite aho uhuriye na serivisi z'imari uhabwa uruhushya na BNR cyangwa CMI. Niba abo bantu badafite uruhushya rutangwa na rumwe muri izo nzego sigaho wishoramo amafaranga yawe. Nubwo avuga ibi ngibi hari abagurishije ibyabo bashoyemo na miliyoni 30 muri STT. Guverineri rero kandi agira inama
abanyarwanda yo kugendera kure cyane ubu bucuruzi ko nta muntu wakize mu ijoro rimwe nk'uko bumwe muri ubwo buryo bubizeza aho abinjiza muri ubu buryo babwira bati ubuzima bugiye guhinduka mugiye gukira mube abahirwe nimwuza tugakorana muri make nimpuza mukaba bamwe mubu dukorana uyu mwunga w'ishoramari nimuza tugakorana ubuzima bwanyu burahinduka abanyarwanda bati erega turakize ya myaka yose irenga 10 twakoze na miliyoni 5 turakuraho ibi ngibi bigiye kutwubakira ubuzima bamwe batindagurisha inka yange ndagurisha nezanye ndagurisha inkoko zanje ariko ninjire muri estete cyangwa se cyane ko n'ubundi muri estete kwinjiramo bisaba kuba ufite telefone igendanwa ariko ya smartphone kugira ngo ubashe kugenzura iryo koronabuhanga aho uhabwa robo buri gihe uzajya ukandaho kugira ngo ubashe kubona ya mafaranga niba warashoyemo miliyoni 30 ukazajya ubona miliyoni imwe n'ibihumbi 400 gutyo by'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo rero ayo uyabone usabwa gukanda kuri robo uba wahawe. Guverineri rero yakomeje agira ati ndagira abantu inama yo kwirinda ibi bigo bikora ubujura babizeza gukira mu ijoro rimwe ntabwo bishoboka uzahomba amafaranga kandi ni wowe wo kwirengera ingaruka nujya muri ibi uzamenye yuko rwose ugiye kubura amafaranga yawe mu buryo bwa burundu. Ibyo ni byavuzwe na guverineri wa Beneri ariwe John Rwangombwa. Si ibihuha ni inkuru mpamo yavuzwe n'uyu John Rwangombwa ubwo n'ubundi yari mu nama yari yahuje abayobozi batandukanye bashinzwe iby'ishoramari ndetse n'ibindi bigo bitandukanye by'imari mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi n'ubundi abakoresha ESTT nubwo bakomeje kugenda bavugwaho aya makuru ari abagiye batanga ibitekerezo bagaragaza uburyo ki ESTT yizewe bitewe n'uko babayimazemo ukwezi kumwe gusa n'ubundi babona amafaranga. Nyamara kandi ntibatekereza yuko na supermarketing ariko yaje cyane ko supermarketing izayo noneho yo yamaze amezi 3 gutyo 4 mu kwambura rero abanyarwanda benshi bari babishushyemo bari bamaze kuyimenya benshi noneho baza bashora amafaranga bamwe bajya gufata za credit muri banki bafata za miliyoni 5 miliyoni 10 miliyoni 20 na miliyoni 50 ngo bajye gukora n'ubundi uwo mwuga wa ESTT bumva yuko ugiye kuba wabahindurira ubuzima aho n'ubundi sorry wa supermarketing aho bashoyemo aya mafaranga birangira babuze byose. Hari n'abandi rero benshi rwose bagiye banenga ibi byose aho inkuru ya mbere twabanje gutangaza bagiye bavuga bati tunabuza yacu ni mwe mwaba ngo mubiteye ngo siyo company ngo siti kugeza ubu irakora ahubwo ngo kiretse niba mushaka kutugumisha mu bukene ngo ibyo uvuze ngo biragaragaza ko hari ikindi mwishakira kitari ngo kuburira abanyarwanda ngo hari abanga bari kubikuza nibayabone ahubwo ngo mwebwe muri kudutuburira. Ni byinshi nubona abanyarwanda bagiye batangaza bavuga bati muri kutubeshya ati wowe uri kubesha ariko igihari nuko Beneri yamaze kubyinjiramo ESTT vuba hangaha ribu nayo iraba yamaze kubyinjiramo kuko ni benshi bakomeje kwishora muri ubu bucuruzi kandi bashoyemo amafaranga menshi y'umurengera n'amafaranga menshi bakomeje gushora muri ESTT bize yuko bazayagaruza ndetse bakabona n'inyungu yikubye inshuro 700. Rero si byo gusa twasoreza kuko hari n'abandi bakomeje gutega iminsi ndetse bamenyesha uwatanze igitekerezo muri make uwameze nkaho akanguye Beneri ikabona uko ivuga kuri ESTT mu buryo bweruye uwitwa Ishema Aline ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter. Hari igitekerezo n'ubundi yari yaratanze abaza Beneri ndetse na RDB niba iyi company ya ESTT niba yemewe ngo kubera yuko ngo polisi y'u Rwanda yamenyesha abanyarwanda ko bakwiye kuzajya bagira impungenge ku kintu gishya babonye kandi batazi neza
aho nubundi yatanze igitekerezo ubundi aragenda aribasirwa koko aho nubundi yongeye ashira amashusho ku rubuga rwa X cyangwa se Twitter agaragaza ubutumwa bamwe mu bantu bagiye bamwandikira bo bumenyesha bati wagabanyije gushomoka STT ko mbona wayitabarije nkaho ikorera munsi y'urugo iwanyu uziko munwa wakubanye muremure niba warabuze ayushoramo birakumarira iki ese ngo mukobwa ibi bintu urabishakira iki koko STT uziko itunza abana b'impfubyi n'abapfakazi ese ifunzwe ayo marira yabo wazayashyira he tekereza kabiri mu gihe ugiye kugira ibyo uvugaho anyway nyese nyibamo ariko mukuri ibyo wakoze wahubutse mu myitwarire n'ubundi ni benshi mu banyarwanda bakomeje kugaragaza yuko STT ngo yizewe kandi mwibutsa yuko imaze ukwezi kumwe gusa itangiye gukora mu gihugu cy'u Rwanda aho iyi STT nubwo benshi bakomeje babwirwa bati ngo iyi STT ngo iba mu bihugu bitandukanye ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibayo ariko barabesha STT nago iba mu bihugu byose nk'urugero hari amakuru aturuka mu baturage batuye muri Tanzania bemeza neza yuko ibingibi batabizi ngo cyane ko abaturage bo muri iki gihugu bo batakishora muri ubucuruzi ngo kuko barabuzi n'ubutuburano gusa abanyirize kampani bajya mu bihugu n'ubundi birimo ngabantu ngo batarasobanuka neza nyamara kandi abanyarwanda barasobanutse kuko ubucuruzi so bwa mbere baba babwinjemo bakabonamo ibihumbo biteye ubwoba ubucuruzi ababukora ndetse n'ababari kubwamamaza bimeza yuko ngo bukorera mu bihugu byinshi nyamara kandi ibyo bihugu bavuga yuko ngo bukoreramo ibikoreramo ntabwo bishoboka ngaye nguko ndagushimira cyane uyu munsi nifuza kukugezaho ingingo ku yindi n'ubundi ku byatangajwe n'umuyobozi wa BNL aho yavuze andi makuru mashya kuri STT amenyesha abanyarwanda yuko uyu bucuruzi bakwiye kubugendera kure kuko ababukoresha n'abatubuzi ruharwa kandi ko bakwiye kubagendera kure bitewe n'impamvu zitandukanye ziganjemo izo kuba n'ubundi abakora ubu bucuruzi babagamije kurya utw'abandi turimo ibitandukanye cyane ko n'ubundi ubucuruzi ari ubucuruzi ruharwa kandi ko ibi byose n'ubundi ari ibiba bigamije kubesha abanyarwanda ndetse no kubarya utwabo ngayo nguko